Mbanje kubasuhuza abariyo mwese mugire icyumweru cyiza. Muri aka kanya ngufitiye amakuru arimo kuvugwa mu ikipe ya Rayon Sports akomeye cyane. Uraza kumenya amakuru yerekeranye na rutahizamu ukomeye w'ikipe ya Rayon Sports, amwe mu magambo akomeye yatangaje mbere y'umukino ugiye kubahuza n'ikipe ya Gorilla FC. Nk'ibisanzwe turaza kukubwira ko ikipe ya Rayon Sports umutoza Zerifani ahisemo gukoresha 11 beza, ikipe Rayon Sports ikaba iri hejuru cyane kuri uyu mukino. Ikaze aho uherereye hose mu bice byo mu Rwanda ndetse no mu Rwanda, aho tugiye kukugezaho amakuru yizewe kandi azira ibihuha kuri Hope Magic TV. Dushyigikire ukanda subscribe kuri ubu butukura kandi ukunze ujya kugira ngo utajye ucikanwa n'ibiganiro bitandukanye tuzagushyiraho umunsi ku munsi. Kwanzika rero ingingo imwe ku yindi, rutahizamu w'ikipe ya Rayon Sports yategetse bagenzi be umubare w'ibitego bagomba gutsinda Gorilla FC kugira ngo bihorere, bamenye ko ikipe ya Rayon Sports yari yatsinzwe na Gorilla FC umwaka utaha ikababuza igikombe. Bityo rero rutahizamu w'ikipe ya Rayon Sports yabwiye abakinnyi umubare w'ibitego bagomba gutsinda Gorilla FC kugira ngo bihorere, bayiha isomo rya ruhago kugira ngo igihora yibuka ko iri ku rwego rukiri hasi cyane. Rayon Sports imaze icyumweru cyose yitegura, ikora imyitozo idasanzwe itegura uyu mukino wa Gorilla FC, nyuma y'uko umutoza Zerifani yatahuye ko iyi kipe yabujije ikipe ya Rayon Sports gutwara igikombe. Bityo rero imyitozo yarakomeje ku buryo budasanzwe, ndetse imyitozo ya Rayon Sports yakoze yari ya nyuma bakoze mbere y'umukino ku munsi wo ku wa gatandatu, nibwo Heritier Ruvumbo yinginze bagenzi be ababwira ko bagomba gutsinda ikipe ya Rayon Sports nibura ibitego bitari munsi y'ibitego bitatu, kubera ko iheruka kubatsinda umwaka ushize. Niyo mpamvu Heritier Ruvumbo yatuganirije bagenzi be akababwira ko bagomba guhana ikipe ya Gorilla FC. Uyu mukino ukomeje kuvugisha benshi, ndetse ubona hagati y'amakipe yombi haratangiye kuzamo ihangana rikomeye, kandi benshi bavugaga ko Gorilla FC ari murumuna w'ikipe ya Rayon Sports. Ariko ubu nariko bimeze, imyiteguro irakomeje ihambaye kugira ngo ikipe ya Gorilla FC aze kuyihana cyane. Nako abakinnyi 11 Emeni Zerefani abanza mu kibuga yabagaragaje ashaka guhereza Gorilla FC ubutumwa bukomeye cyane kuri iki cyumweru tariki ya 27 Kanama 2022. Ikipe ya Rayon Sports irambikana na Gorilla FC benshi bita murumuna w'ikipe mu gihe kinini. Gikundiro irimo gutegerezanya amatsiko uyu mukino, dore ko ikipe ya Rayon Sports nk'uko nabivuze yiteguye ku buryo bukomeye cyane. Banakinnye umukino wa gishuti baza kunganya ubusa ku busa. Nanone tujye kukubwira 11 b'ikipe ya Rayon Sports iri buze kubanzamo. Mu izamu haraza umukinnyi w'umunyezamu ariwe Hategekimana Bonheur nk'ibisanzwe. Hagati mu kibuga haraza Aruna Musa Ruvumu Heritier Nzinga uri no mu bihe byiza cyane, ni nako ba rutahizamu harimo Joachim Ojera, Charles Bare, Yusefu
abo akaba aribo batazamu b'ikipe ya Rayon Sports. Ba myugariro harimo Rwatubyaye Abudu ndetse na Mitima Isaac Ganijuru Mucyo Didier. Urumva ko ikipe ya Rayon Sports muri defense irabikomeye cyane, aho irakinisha ba defense bane, yataka cyane hagati naho hari abakomeye. Urumva Zerifani yateguye neza ikipe Rayon Sports, nuko iraba irimo gukina. Na makuru nari ngufitiye tukwibutsa ko waduha subscribe niba ari ubwa mbere, ugakana no kunzigira n'ujya ucikanwa n'ibiganiro bitandukanye tuzaba tugutegura umunsi ku munsi. Twerekeza mu makuru ari kuvugwa mu myidagaduro, twerekeze ku muhanzi Bruce Melody. Bruce Melody nuko bwa mbere yakoze mu biganza by'umukuru w'igihugu, ariko amakuru yatangajwe arimo gucicikana nuko ari mushuti we wabigizemo uruhare kugira ngo aze guhura n'umukuru w'igihugu. Nyamara nawe ahita profita, dore ko kugira inshuti nziza biguhuza n'izindi nshuti zitandukanye. Niyo mpamvu Bruce Melody yahuye n'umukuru w'igihugu. Nanone kandi ku rundi ruhande nibwo Diamond Platnumz, uyu muramuzi ni icyamamare cyane, nawe yahuye n'umukuru w'igihugu aho yararimo guperforminga muri sale imyidagaduro. Umukuru w'igihugu yabyitabiriye afata ijambo ashimira umukuru w'igihugu, amubwira ko akunda uburyo ayoboramo ndetse ikashaka ko bahura. Bityo rero Diamond Platinum barahura amukora mu ntoki. Ageze mu gihugu cy'iwabo niho ibintu byakaze cyane, aho hise afata ifoto ye ayishyira kuri WhatsApp Media. Iyi foto ikaba yaravugishije bamwe mu bahanzi mu gihugu cya Tanzania, aho avuga ko mwebwe abahanzi bo muri iki gihugu cya Tanzania muba mutagiye mu Rwanda, dore njyewe igihamya umukuru w'igihugu yanyikoreye mu ntoki, muze munareka kutubesha. Nucyo ibinyamakuru byatangiye nabyo kubyivangamo, bikora entertainment, bakora amakopirasiyo, ukuntu byagenze byose nuko byari byifashe. Chao chao, turaza n'andi makuru arabagezweho.